Ku gasobanuyefilms.com nuko dutangiye. Bimeze biti inde? Uramubona ariko? Hey, Singham Ajay Devgan. Sha, yagenze ite? कल हमारी राम Yagenze neza. Ram ji 14 Ejo aramarira के लिए निकलेंगे। Umwana wacu azuza imyaka 14. कि राम जी सीतामा को लेने Ese Ramu koko yakurikiye Lanka ajya kumushaka ibirometero ibihumbi? It's a fact. Yego, niko kuri. Ration को तो true love. Abana b'iyi minsi kuki mutemera inkuru z'ibigirwamana? भी आपको किसी रावण type का Ese papa bashimuse mama wagenda ibirometero ugiye kumutabara? Mbwira. Arabaza papa we. Google पे बाजीराव सिंह Jya muri Google wandikemo Bajiraho Singham. चल जाएगा तेरा बाप। Uramenye papa wawe icyo nshoboye ni iki kuri umwana batazi isi. जिससे नफरत करता है और जिससे प्यार करता है, Iyo nkunda umuntu cyane niyo nanga umuntu cyane, उसके लिए कहीं भी जा सकता है। Najya aho ariho hose kugira ngo uwo muntu mukure mu nzira. था रही है। Ibyo bintu ni wo muco w'Ubuhindi. हुआ। He, ubwo Sita bamushimutaga Lanka yarahiye. बस खुद को दोहराने वाला। Amateka agiye kwisubiramo. एक वचन के लिए वो लंका जलाने वाला है। Kubw'isezerano yihaye araza gutwika Lanka. Ho, ho. Pfa amagambo. Ho, ho. Ku gasobanuyefilms.com filime ko nazizanye ariko Rohit Shetty. सब गुंडा मत समझ सिंघम। Ntukore ikosa ryo kumusuzugura, Singham. वो आग का तूफान है। Uwo muhungu ni umuriro ugenda, ni umuriro ugenda. Ho. उस एरिया का इंचार्ज कौन है? Ninde uyoboye inaha? Shakti Shetty. Ni Shakti Shetty. Mama we, do do. Ho, ho. दुनिया में आने की वजह एक औरत। Waje muri iyi si kubera umugore, wumve. ज्यादा हीरोगिरी दिखाएगा ना तो Niwe ugira umunyabwenge. जाने की वजह भी एक औरत ही। Uraza no kuva muri iyi si kubera umugore. Deepika Padukone nawe namuzanye. वो तो हमारे गुरुजी हैं। Singham niwe mwarimu wacu, rabe. मैं सिंघम नहीं। Ariko njye sindi Singham do. मैं lady Singham. Njye ndi Singham w'umugore. Mama we, Tiger Shroff, papa we Jackie Shroff nawe wari umaze kumubona, bayizanyemo papa n'umwana. बहुत मानता है ये सिंघम सर को अपनी Uwo nguwo asenga Singham. के साथ उनका लक्ष्मण बनकर। Inzozi yahoranye kwari ukuzarwana urugamba ari kumwe na Singham. पड़ोसी मुल्क में।